Molagué TV. Urakoze cyane Pasteur Kamundara yari umwe mu bapasiteri twari dufite into bakira abasore ariko twakundaga cyane imibereho yiwe yari umuntu w'umunyabwenge bwinshi ariko yakundaga guhanuza ntacyo yakoraga atakugishije inama urabizi ko tutari dusangiye izebuwe yari umuserpa ariko nkeka ngo ikindi cyose ndashakaza gukora nanishutiye akambaza ko bikwiriye akambaza ko twayoboye akambaza amateka y'iwe wakozi uko ikibazo afite mu ikanisa uko yokigira yakundaga inama za gikristo yari umuntu mwiza w'urukundo rwinshi ikindi yagiraga ubuntu bwinshi no gukunda gutangira imana imana niko yabonye iza yakabantu ariko yari akwiriye ngo tubanze tubane kuri iki kintu cyo kuvana umurambo iyo yaguye nko kuri Goma bakaza kumushingura hano muzakira gute turabikunda nibyo byiza hari habe na kera dusoma bibiliya abami ba Isiraheli bagiraga imva zabo aho babambaga ibituro twatwumva abami nk'abatatu Yowabu Yowashi n'undi Ahazi nibo bibiliya zivuga ko batatawe mu bituro kumva z'abami ubu rero amateka y'abakoreye imana kubazana bakahambwa hano mu gihugu bigishijemo abakristo bigishije bakabasezera turabona ko ari byo by'ingenzi twabishimiye imana kubadufashije umurambo ukagera hano ni ukubaho n'abandi bari hirya no hino musaba ko imirambo yabo yazishingirwa hano yo ziza gushingirwa mu gihugu cyacu cya kavu umwana kuko yabonye umwana ishimwe cyane bigeze aho dushaka umwanya barabitwemerera nyine kuko nabo sibo kandi nabo inzego si yabo ejo dushaka ko kutubabaza turababara tubona ko tutuge ku murambo twarwaye twese ariko imana iduciriye inzira uyu munsi na none umukozi w'imana akaba ahambwe n'abamuzi biganye bakoranye ndayishimiye cyane imana ishimwe umwana ishimwe cyane ubundi nyine ku mirimo ya pasiteri jewe abakozi biwe bakora tukiga twebwe abagore tuza duhekera nyine mu gucumba no kubiyegereza no kugera gute ariko ahanini nibo bamuzi cyane cyane nibo bajana mu manama hariho Grand Frere umukurikira ngo wa gatatu mu bahungu be hariho Grand Frere Unezerwa atuye Canada hari message yanyohereje ngupfi kubera ko nta mabafe dufite hano twayanditse ahantu turayisoma iyo ni message yaduhaye kubera ko batabashije kugera hano nyuma hari akantu famiye yakoze aka message ko kumusezera twakagaburiye abapasiteri ko twagize amakopi makeya ariko nako turaza kugasoma nanjye ndavuga ijambo rimwe gusa hasigaye message ya Robert Unezerwa mbere ya byose mbanje kwihanganisha abantu mwese dufatikanyije aka kababaro famiye yose muri rusange itorero rya Selpa n'abanyaminembwe mwese nshimiye abantu mwese mwatubaye hafi nshimiye abarwaje muzehe nshimiye mama nshimiye Grand Frere Ndagiro Gikundiro nyina w'umwami Kirora irakoze nshimiye ba oncle bose bakoze ibitangaza muri iki kibazo twahuye nacyo nshimiye famiye ya sogokuru kaka imana ibahe umugisha mwese mwarakoze kandi muzehe aho yagiye niho heza muzehe asize abagabo tuzasigarana ijambo yaduhaye kandi rizatumurikira ubuzima bwacu bwose imana imuhe uburuhuko budashira twibuke nta kindi twakora kihaba ku bwacu twari kumugarura ariko imana yaramukunze kandi niyo ifite ubushobozi iramutujana nk'itorero cyane namwibukiraho yakundaga kuririmba yari umugabo wakundaga kuririmba indirimbo zose z'uburyo bwose yari azizi zabisa abaririmbyi yari azizi yanabuye umurimo w'ikorari yakundaga kuririmba indirimbo z'abantu bose kandi yaranabwirizaga kuko bikwiriye
no guhagarikira yahagaragira kikanisa arabarebera benshi bahagarikira kanisa abasore bavuga bati musubize mu kinimba ibo bakanga ariko iyo yakunda ko ibinimba bigomba gusubiramo kenshi kuko yabikundaga gusenga no kuririmba ni mungere duhe tuvuga yari umungere umwe muri twe twakoraga mu itorero rimwe rya Kristo Yesu twabanaga mu mahoro no guhanurana birengeje urugero kuba Imana yamukumbuye ikamujyana icyo duhaguruka kuvuga nta kindi tituvuga abantu bazaguma kuvuga nyine ngo yagiraga neza yagiraga iki ibyo birasanzwe twari twaramushigikiye tumutora ku pasiteri tuzi kwa gukwiriye ariko icyo tuvuga turahuza umuryango ugira amahoro mupoe kabisa yagiye nkuko intore z'Imana zizagenda zose yatubanjirije tuzomusanga mugira amahoro uhereye kuri famiye yiwe uhereye ku kanisa rya Serepa mugira amahoro kandi muhore umwungeri wanyu tuzomubona mu bwami bw'Imana turanezerewe cyane kuko atapfuye urupfu rwa Kristo urupfu tukaza twamuherekeza Imana ibishimirwe kuri ubwo ntituvuga byinshi seremeza yavuze ngo izagaruka hano gusura famiye umunsi wari wo wose muri iyi minsi izagaruka kubasura n'indoro yabo kuko n'abandi bacu bamwe batari hano batubwiye ngo ibyiza nuko twurindana tuzagaruka gusura urugo iryo ndarirangije ngiye kuryanje uyu mugabo yari inshuti yanje mwira wanje magara ndayango none nakaza akora mu ikanisa ndakwiye gukora ataje kumbaza twari twarakundanye tugabirana inka umunsi umwe niwe wabanje kungabira turiranwa yamangarura inyana ziwe z'ibigondo zibirimo n'intori yo nshaka nanje bwarakemezaga ubundi yari inshuti yanje amagara kabisa n'ejo bundi nabonye umwana ahashaka mbona urubuga bagize rwo gufasha ubukwe ngo ndubone nubwo turi mu bukene ndavuga ngo nanje ndarushaho kandi icyo cyo ndagitibiza ariko saho ngarukiye umuntu uri yokundana n'undi ngo napfa usigaye areka abana abo bana n'abana banje nzabagabirika kandi ndayifite Imana ibahe umugisha hano mu nzu yiwe Mana turakwiringiye kuri Imana yacu kandi tuzongera kubonana tutagipfuye ukundi komeza imitima yabo bose abari hano n'abari ahandi bose bakomeze ijambo ryawe ni mu izina rya Yesu tubisabye amen nuko turarangije murakoze Umurage TV.